Ni ubwenge buke gutekereza yuko inkuge yo kwa Nowa yabayeho. Ikizu gifite metero zirenga 150, gifite metero 25 z'ubugari, gifite ubuhagarike bwa metero 15, kumva ko yarokokeramo inyamaswa n'amatungo byose byo ku isi, inyamaswa z'indyanyama ebyiri ebyiri, ikigabo n'ikigore, ubwo zabaga ari enye, izo nyamaswa zikabona ikizitunga, inyamaswa z'indyabyatsi zikabona ikizitunga mu nkuge iminsi 150, n'ayandi mezi nibura nk'iminsi 45 yo kugira ngo ibimera bizamere nyuma y'umwuzure. Mbese muri makeya amezi nk'atanu yose cyangwa se iminsi igera mu 180 ibi binyabuzima biriho. Mbese izi nyamaswa zabaye mu bwato butagira idirishya n'umuryango, maze zibaho iminsi igera ku 150 zidahumeka. Iyi ni inkuru idashoboka mu buryo bubarika, ni inkuru yo kubeshya abantu biyemeje kubeshywa. Nta kuri kuyirimo, nta cyabaye, nta kintu na gito cy'ukuri gishingiyeho. N'uwabyanditse byabaye adahari, ndetse nta n'aho yabisomye, dore ko imyandikire yari idahari. Iki ni ikinyoma gikwiriye abantu bo ku rwego rugufiya rw'imitekerereze. Ukuri kuraryana ariko turavuga ntituguhisha, ukuri gutwika nk'umuriro ariko kugira umumaro. Ibyanditswe benshi barabivuga.